Muri iki gitondo rero tubabajwe cyane n'inkuru y'incamugongo twamenyeshejwe n'umwe mu bantu bamuherekeje muri iri vugabutumwa. Ngira ngo ubwo twaganiraga, twari twasezeranye na Gogo yuko nava mu ivugabutumwa tuzajya kumwakira, hanyuma akatubwira uko urugendo rwe rwagenze, ibihe byiza yagiriye Uganda n'uko Imana yabanye nawe. Ariko ntabwo abashije kugaruka mu gihugu cy'u Rwanda akiri muzima. Buriya twebwe turapanga, twe turategura, ariko Imana niyo igena ibintu byose. Tubyutse rero twakiriye inkuru y'akababaro yuko Gogo yitabye Imana. Nubwo nta byinshi abantu bajyanye nawe babashije kudutangariza, ariko kimwe mu byo batubwiye ni uko uyu mukozi w'Imana Gogo yari asanzwe agira ibibazo by'umutima, ibyo abantu benshi cyane bakundaga kwita, cyangwa se ibyo sosiyete isanzwe itazi iby'ubuganga cyangwa se itamenyereye iby'ubuzima bwo mu mutwe cyangwa se ibindi bibazo umuntu ashobora kugira, bavuga yuko yajyaga agira ikibazo umuntu yakwita ko ari nk'igicuri muri sosiyete. Ariko burya iyo umuntu avuga igicuri, inshuro nyinshi hari igihe akenshi abantu baba batazi impamvu itera umuntu kugira biriya bibazo, ariko bavuga yuko.